Ubuzima buranze, abana nabataye hari i Nyagatogo, naje mu karere ka Nyabisanze, abana barabwirirwa bakabura. Mana, naje kugaruka, wambabari ari epfo bampaye utujumba, ariko Mana mbabarira, dore nje muri uru rugo, byibura bagira ikintu basayidira. Sinzi, reka nsigage ku buzima, ndabona buri habi Mana, ariko dore imirimo ntibutangaza. Mbabarira bame pe. Ni njyewe mabuja. Bite byawe? Ni byiza mabuja. Ushaka iki? Mabuja, rero nari mfite ikibazo pe, ni ukuri kw'Imana. Ni ukuvuga ngo naturutse ahantu kure i Nyabitovu. Nyabiki? I Nyabitovu. Hanyuma hari akana kanjye kari karwaye pararizi, bakajyana. None ufite ikihe kibazo? Hano se ni ku bitaro? Nyine dore ukuntu bimeze, sibyo? Nawe wagira impuhwe nk'umubyeyi, sibyo? Ni ukuvuga ngo nabuze amafaranga yo kujyana yo kujyana. No babura n'ibyo kurya. Basi korera ikigogo niba ufite. Umuntu ukwerekeje inzira si ubwo ninde? Mabuja, wakorera Imana ko. Hano nta muntu ujya uhagera. Do basi, do mabuja, do basi, do gira ikigogo. Subira iyo uturutse. Hariya hepfo bari bampaye utujumba.